itsinda rye ryagiye muri Gabo yarimo babiri batwaye Tour du Rwanda Ndayisenga Valens 2014 na 2016 na Leo Joseph 2017 harimo mukuru wabo muri risiganwa Uwizeyimana Bonaventure watwaye igihembo cy'umunsi mu 2014 n'umwanya mwiza ku munyarwanda muri risiganwa umwanya wa gatandatu. Aba bakada baberekejwe n'umuvubuka wa Team Rwanda Munyaneza Didier Mbappe waje mu 10 ba mbere muri Tour du Rwanda ya mbere. Bari kumwe kandi n'azaza y'ibitambika byo mu Rwanda ukini wa Rene Jean na Ruberwa Jean wahawe igihembo cyo gukotana muri Tour du Rwanda bavikayonze bagi Kigali yari yagiye muri Tropical ngo ajye batesha umutwe bakuri babo n'umuhanda. Ndayisenga Valens ukigira mu bucyuhe bwo muri Gabo yemereye Radio 10 kwera umwaka wo gukora amateka. Ikingenzi twaje muri Gabo nicyo cyatuzanye no gutsinda. Nitubara mu yoshon tuzashaka etape mu byukuri niyo ntego dufite kandi kubera ko twigize kubikora twumva ko tugomba no kuba twakongera tukabikora. Kuri ubu ngubu ntabwo Rwanda aho rugeze tukijya gukinira kugira ngo turangize nka kera tugitangira, kuko twari tutaramenyera twazaga tugira ngo dukine turangize dukine tubone ama experience tugire gute, ariko ndatekereza iyo revo twarayirenze ubu ngubu icyo tuba dushaka no kugira ngo dukine tugaragare ndetse tugaragaze n'igihugu cyacu. Ntabwo ari byawe nibyo kuza kugira ngo dukine turangize gusa undi dutahe. Igitero shuma cya mbere cyo ku wa mbere cyagiye mu Ruberwa Jean na Leroy Joseph bafatwa n'umwanzi w'igari muri kilometero ebyiri za nyuma peloto hasigaye kilometero 35. Ku munsi wa kabiri Ruberwa wari utangiye kumenya umuvuno yajyanye n'ukini wabo Rene Jean Paul bafashwe muri kilometero 50 za nyuma. Ku munsi wa gatatu nibwo Ndayisenga Valens yagiye kwirebera uko imbere bihagaze, yewe yashatse guhereza inkoni Munyaneza Didier wari uje nyuma maze amaze kwambuka ikiraro ashaka gutwika urugo rw'umwami afatwa mu kilometero cya nyuma. Reka mbabwire ko Uwizeyimana Bonaventure ne uri gucungira hafi niba mucungira hafi, kuko we hari ibyo yarakoze muri La Tropicale Misa Bongo yajyanye na batatu abatsinda ku kivumu cya Mitsingi maze aleluya abo munyarwanda kabiri mu mateka utwaye igihembo cy'umunsi muri La Tropicale Misa Bongo. Abo wa mbere wambaye umwenda w'umuhondo mu nshuro 10 bawutumwe ubu aleluya yasize umukoroni w'umudage amasegonda 11 hasigaye iminsi 3 yo kwigira. Kwa gatanu bavaga muri Gabo berekeza muri Cameroon, aleluya yagumanye umwenda w'umuhondo ariko atakaza abarietena abagombaga kumurinda Ndayisenga Valens n'Uwizeyimana Bonaventure. Mu byukuri koko ntago abantu bigize bamenya ukuntu bimeze uko byagenze, njyewe naguye ndi inyuma ya Bona ari imbere yanjye, ariko Bona we baramugushije none habamugushije nibo nanjye naguyemo muri icyo kivunge cy'abo bantu bari bari inyuma mu kugwa mbega, ariko hari umutipe muri Eritrea yaraje agusha Bona. Mu byukuri urebye amugushije nabishaka, ni ibintu byagaragaraga kuko urabona tukimara kwambara amajana n'amakipe menshi nyafurika ariko akomeye nk'izo za Eritrea za Maroc ntabwo zari zishimye cyane kuba twambaye yoro jezi. Mu kugwa twabyutse amagare yapfuye, amagare barayakora bamaze kuyakora turahaguruka tujya guhiga piloto kugira dufashe yoro jezi. Piloto kuyifata ntibyakunda, tubanye bidakunda ariko kuko nta kibazo kiba kirimo kuba mutayifata. Tugeze nko mu birometero nka 70-80 abakomiseri b'inahangaha b'abanyafurika nibo baje badutambika imodoka ngo tuve mu nzira twanga kuvamo, baduhagarika nk'inshuro eshatu batubwira ngo tuve mu nzira isiganwa ngo badusize cyane, kandi ntibiba binemewe ntabwo biba byemewe gukora umuntu mu irushanwa atabishaka. Ubundi umuntu yemerewe kugera ku murongo ya minota 45 batera umukinnyi watinze bayimutera akava mu irushanwa, ariko ntabwo gukora umuntu ukinnyi mu isiganwa ataragera ku murongo ngo abe yari yataye muri limit. Kuri uwa gatandatu byari kugaruka muri Gabo bava muri Cameroon, uba aleluya ahanze amaso impfubyi eshatu asigaranye agomba kurera ariko neza zikamufasha gukura. Ukini wabo Rene Jean Paul Munyaneza Didier Mbappe na Ruberwa Jean inshingano zabo zahindutse, aleluya agomba kwimenya muri peloton aba nabo bagakurura peloton banagarura udutero shuma. Nguko uko impfubyi za aleluya zamufashe gukura imyugariro ku marembo nyuma yo kugarura udutero shuma twa Nicodemus Hara w'Umudage n'Umufaransa Damien Godet bari ikibazo kuri we muri kilometero 10 za nyuma. Nyuma yo kubagarura yarabiyatse abo wa gatatu abashyiramo amasegonda 7 ubu ni amasegonda 18 mu gihe bitegura gusanga perezida wa Gabo Ali Bongo Ondimba muri kapitali Libreville bakamusogongeza ku butwari bw'abanyarwanda yahumuriwe nabwo kuri stade Amahoro tariki ya 18 Kanama 2017. Ku cyumweru aleluya yabyutse asenga abanyarwanda baramufasha. Nubwo batesomo kuba Mariam babanje gushyushya isiganwa bashaka igihembo cy'umunsi bagashyiramo iminota 3 kimasa
yamusigaga iminota 8 nta kibazo yarateje. Umunyakayonza yatokesheje ubwo isiganwa yarifashe umurego, yongeye gusubira mu gikundi nyuma amasegonda 26 maze asoza isiganwa hamwe n'uwa mbere abaye 24 n'udufaranga twa nyuma twa etape aradutwara. Nyuma yo gutwara igihembo cy'umunsi asize uwa kabiri 2 atwaye isiganwa akoresheje amasaha 23 iminota 22 n'amasegonda 28 asiganwe ku ntera kilometero 998 ku muvuduko rusange wa kilometero 41.8 ku isaha. Muri rusange meze neza, twakinyera Tropicana Misa Bongo umunsi wa nyuma, birangiye nyitwaye, ndishimye ndanezerewe. Nkaba nshimira bagenzi banjye bagize uruhare rwo kumfasha barimo aribo Team Rwanda iyo yamfashe ikanjya kunyinisha muri ikipe nasiyonali, nkaba ntwaye na Tropicana Misa Bongo ikamfasha. Twafatanyije muri byinshi, bamwe baraguye kubera ko barwanaga bamfasha, urumva avuga byinshi. Gusa muri rusange meze neza, ndishimye ndanezerewe nk'umuntu wese watsinze. Nta kindi numva navuga kiruta kubyishimo naba mfite. Iyi La Tropicale yari ikomeye. Reba abakinnyi bakurikira rero ya bose, ureba umunyafurika uri hafi nunamumbereye unambwire ngo ni uwuhe, ninde, yakinnyi akomoka hehe. Ni urwego rw'abanyarwanda rumaze kuzamuka, kandi ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe bimaze no kumenyererwa. Byaje kutwerekana none yuko tugomba gushyiramo icyizere buri gihe yuko byose bishoboka, ko abakinnyi bacu bamaze kugera ku rwego rwo hejuru. Twari tuzi ko mu mwaka wa 2019 tuzorganiza Tour du Rwanda yo muri kategori nk'iriya, tuvuga tuti wenda bazaza badutsindira ahangaha, ariko ubu ngubu numva ko icyizere twakigize ku buryo bwuzuye 100% yuko nitujya no kuri ya kategori amahirwe yo gutsinda tuzaba tuyafite. Areruya Joseph ni umunyafurika wa mbere wakiniraga ikipe y'igihugu utwaye isiganwa. Areruya Joseph ni umukinnyi wakina nk'utarabigize umwuga muri La Tropicale Misa Bongo utwaye isiganwa mu myaka 13 ishize.